baranyereka ko ku buhanga bw'ibyuma ndi kumwe na Emi Hatangimana. Emi, bwakeye neza? Ya, bwakeye neza n'amahoro. Ikaze kuri Radio Rubavu muri iki gitondo. Umujyi wa Kigali muraturusha iki? Ya, umujyi wa Kigali ndabona akazuba karimo kuva. Harakeye cyane rwose, ameze neza. Rumwe mu bahanzi batangira umuziki hano mu karere ka Rubavu, niba nibuka neza, ya Murenge wa Cyanzarwe. Ni Cyanzarwe na Busasamana? Ni Cyanzarwe. Birangira wimukiye mu mujyi wa Kigali ariho utuye n'umuryango wawe, niba ukomereje umuziki. Kuri ubu ibikorwa by'umuziki niba umaze muri uyu muziki, hari cyatangiye guhinduka ku buzima bwawe bukesha umuziki? Ya, birahinduka byinshi cyane rwose, birahinduka. Watuzana indirimbo nshya wayise Elohim. Kuki Elohim? Ko wari umaze iminsi myinshi cyane utuye cyane udashyira ibihangano hanze? Ya, indirimbo impamvu nayise Elohim irimo amagambo akomeye cyane, kuko ni indirimbo yaturutse ku kuntu Imana yajyaga ikora imirimo n'ibitangaza igendana n'Abayisiraheli. Ni ayo mazina yagenda agikomoka, Elohim, El Shaddai, amazina nk'ayo. Nanjye hari ibitangaza Imana yakoreye, nanjye muri zina nahita aravuga ati ni Elohim, bisobanura Imana y'inyembaraga cyangwa se Imana y'inyamaboko. Imana y'inyamaboko. Umaze igihe kingana ute mu muziki? Wibutsa abadukurikira. Ya, abadukurikiye mbibutsa, natangiye umuziki 2017 nandika indirimbo cyangwa se hishurirwa inganzo yanjye yuko ari iy'ubuhanzi. Natangiye mfite imyaka 9. Nabigarutseho imyaka itari mike, imyaka ikabakaba muri 6 ukora umuziki. Ubuzima bwatangiye guhinduka ubikesha umuziki cyane, nawe ukora umuziki. Abahanzi bavuga ko ari ugukorera Imana, bashaka gutanga ubutumwa gusa. Ya, ikintu kirimo byahinduka ni uko gukora uyu murimo n'ubundi byo bwabyo bizana inyungu. Nubwo bitazana inyungu biturutse ku kuba waririmbye, ariko kubikora neza bizana inyungu biturutse mu zindi nzira, bitewe n'uko uwo dukorera nyine arahemba, kandi ahemba neza ntiyambura. Hari ibindi bikorwa byo gutegura muri uyu mwaka? Bwira abakunzi bawe bakumenye muri intara y'Uburengerazuba mbere yuko dukurekura, ubaha gahunda yawe y'uyu mwaka turimo 2023. Ya, uyu mwaka gahunda zo ndazifite nyinshi. Ndimo gutegura igitaramo kizabera i Musanze hano mu murenge wa Muhoza. Uyu mwaka hari indirimbo n'ubundi ziri muri poroje z'amashusho zizasohoka uyu mwaka. Harimo indirimbo Elohim, harimo n'indirimbo yitwa Nduwagaciro, n'indirimbo Shimwamana zizaba ziri hanze muri uyu mwaka. Ibikorwa byo ndabifite byinshi cyane kabisa. Tugushimire cyane. Ubwo ibyo bikorwa tuzakomeza kubigeza ku bakunzi bawe, dore ko abatari bake batubazaga amakuru yawe. Emi Hatangimana. Ya, ndabashimiye cyane, kandi mboneraho kwihanganisha abanyarubavu cyane bahuye n'ibi biza rwose. Ndabihanganishije, harimo abandi byagezeho n'abandi rwose. Ndabihanganishije, Nyagasani ababe mu ruhande rwose. Murakoze cyane. Yego, namwe ndabashimiye cyo. Murakoze cyane Emi. Wankoreye ibikomeye, none nanjye ndishimye. Witeka wankoreye ibikomeye, unyiza agatebo kuzuye isoni. Nari uwo gupfa ariko ndiho, ese ubundi ndi muntu kikuba niriho. Nari uwo gupfa ariko ndiho, niyo mpamvu shimira. Shimwa wowe Mana itarobanura. Shimwa wowe ugera incurema ukagikomeza. Shimwa
ashaka Yezabeli ashaka kudutwara gakondo, baraguhamagaye urantabara. Uriya tuguye ashakaga kutwivugana, wanyeretse ibuye Abayisirayeli turanesha. Ndi mu rubanza inzandiko z'intaba zasinywe, warazuhitse uburizinyiza. Erega Mana ineza yawe ntigira akagero, ijya ku batagira shinge na rugero. Ndi mu rubanza inzandiko z'intaba zasinywe, warazubitse uburizinyiza. Erega Mana ineza yawe ntigira akagero, ijya ku batagira shinge na rugero. Shimwa wowe Mana itarobanura, shimwa wowe wagera incurema ukagikomeza. Shimwa wowe Mana itarobanura, shimwa wowe wagera incurema ukagikomeza. Erega Yakobo humura ntacyo tuzaba, ukuboko k'Uwiteka kuraturinze. Tuzaca mu mazi ariko ntabwo azadutembana, niduca mu muriro ntacyo tuzaba. Nubwo ingabo za Farawo zihagurutse ari nyinshi, ariko ndumva imirindi yo gutabarwa. Ifarashi n'uwo yarigeze biroshe mu nyanja, Abanyegiputa tubona ntituzongera kubabona. Shimwa wowe Mana itarobanura, shimwa wowe wagera incurema ukagikomeza. Shimwa wowe Mana itarobanura, shimwa wowe wagera incurema ukagikomeza. Shimwa wowe Mana itarobanura.